muri iyi minsi reka tugarukeho gatoya muri iyi minsi Imana iri kuvuga ku batambyi babanyanda nini nkuko bene Eli bagize inda nini mu rwego rw'iki rwo gutamba ibitambo ikindi bagasambanira mu buturo bwera Imana iravuga kuba kubatambyi basambanira mu buturo bwera icyaha cy'ubusambanyi usibye no kuri bene Eli icyaha cy'ubusambanyi cyarakwiriye mu murimo w'Imana ntibatinya gusambanira mu buturo bwera bw'Imana Zaburi nshya Yesu nashimwe turashimira Imana Data wa twese yatanze umwana wayo Yesu Kristo kugira ngo aducungure twebwe abari mu isi abari bapfuye tuzize ibicumuro byacu reka tubanze dusenge mbere yo gutangira gahunda yacu Imana ibagirire neza Mana y'agakiza kacu uwera wa Isiraheli soko y'amazi adakama turagushimiye Jehova El Shaddai Eloyimu Uwiteka Imana ntabwo dutinyutse izina ryawe kuko waravuze ngo ubasha kuvuga izina ryanjye amanza ave mu bidatunganye Mana ntabwo turivugiye ubusa turashaka kugira ngo wururuke mu butware bwawe mu budahangarwa bwawe turaguhamagaye cyane kugira ngo uzudushyigikire muri uyu mwanya mwiza tumanjije kugushimira uburyo waturinze irije rukabana natwe tubanjije kugushimira uburyo waturinze mu muhanda tugendera mu byuma bitavuga ariko wowe ukatubera shoferi haleluya ukajya kuri vora akiri cyubahiro cyawe uri mwiza tugeze mu mwanya mwiza wo kuvuga ijambo ryawe no kwibukiranya kumbabaze watugiriye nyemera wururu kuwiteka uzudushyigikire mana yera yo mwijuru imana ifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi ngwino turagukeneye kuko tutagufite ntacyo twavuga tutari kumwe nawe ntacyo twakora ariko uhageze byose biremera Haleluya kuko iyo uvuze biraba wategeka bigakomera nyemerera rero amavuta yawe yururukira hahantu kandi urukundo rwawe rukomeze kudusaba abumva ijambo ryawe mbasabiye umugisha cyane ubahe kuryakira banezerewe kandi rihindure benshi risenye ibihome by'umwanzi satani yubatse ririture rikubite hasi mu izina rya Yesu dore ko waritumye mu isi vuga ko ritazasubiraho ridakoze umurimo waryo ijambo ryawe nirikora isaha amahanga yose amenye yuko ari wowe mana isi yose yongere kwibukiranya iby'urukundo rwawe urakoze tugucireye bugufi amahoro yawe nabe mu mitima yacu nabakunze kuza kwa batarya mu izina rya Yesu amen mbanje kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo abari mu gihugu cy'u Rwanda nabari hanze yacyo amahoro y'Imana nabane namwe nitwa Nyiramugisha Emerita tugiye kumva ijambo ry'Imana muri uyu muhamagaro Kristo yampamagariye yamfashe ubutumwa bwiza ngatinda kubutanga mba numva umuriro uri mugenda waka mu nda yanjye kandi nkaruhuka nkiyumvamo nkuko mbaye nk'umusazi ariko iyo maze gutanga ijambo ry'Imana mpita numva nduhutse amahoro y'Imana nabane namwe Data wa twese yaransanze anganiriza ku ijambo ry'ukuntu isanduku y'Uwiteka yanyazwe mu bantu ambwira ko nkwiriye kubibutsa ko buri muntu wese akwiriye kumenya uburyo yabanaga n'Imana isanduku y'Uwiteka ikaba mu rugo rwe ariko noneho akaba yitegereza agasanga imaze kuhimurwa yaranyazwe Imana ibagirire neza mbere ya byose rero reka tubanze turirimbane n'umuririmbyi w'ijana na gatanu mu ndirimbo zo gushimisha Imana Nabonye umukunzi mwiza yarankunze ntamuzi yamfatishije umugozi ari rwo rukundo rwe izo ngoyi se zanteye kubimbatoye rwose Yendo we na we nuhanje kugeze iteka ryose yendo we
ngenduwe nawe nuwanje kugeze iteka ryose nabonye umukunzi mwiza yarankunze nta munsi haleluya yamfatishije umugozi ari rwo rukundo rwe izo ngo yise zanteye kubimba taye rwose ngenduwe nawe nuwanje kugeza iteka ryose ngenduwe nawe nuwanje kugeza iteka ryose nabonye umukunzi mwiza byose arabisha ajya ndinda kaga kose mu nzira ya mwije no kumuhanga kumuhanga masi teka bisa nyise ntege nkeyo nshira ubwoba nshira ubute nyuma nzatabara kanshira ubwoba nshira ubwoba nshira ubute nyuma nzatabara kanabonye nabonye umukunzi mwiza niwe nyiri imbabazi niwe rero niwe mujyanama wanjye niwe undengera iteka ntakubaho nta n'urupfu ntanaba y'imoni yo nabya none ntabisaza byasa ntanyona yesu ntabya none ntabisaza byasa ntanyona yesu amahoro y'imana nabane namwe ntihazagire ikintu na kimwe cyagutandukanya n'urukundo rwa kirisitu yaba amakuba yaba ibyago yaba kwambara ubusa yaba kwangwa n'abisi ntihazagire ikintu na kimwe cyagutandukanya n'urukundo rwa kirisitu murakoze cyane reka dusome tugere ku ntego y'ubutumwa bwiza dushaka kuganiraho dusome igitabo cya mbere cya Samweli ibice ni bibiri umurongo wa 12 niho turasanga ubutumwa bwiza tugiye kuganiraho ibice bibiri umurongo wa 12 ibyaha bya bene Eli n'abatambyi kandi bene Eli bari ibigoryi ntibari bazi Uwiteka kandi abo batambyi uburyo bagenzaga ibitambo by'abantu bwari ubu umuntu wese iyo yatambaga igitambo umugaragu w'umutambyi yarazaga bagitetse inyama abafite icyuma cyarura inyama cy'ingobe eshatu akagitikura mu isafuriya cyangwa mu ibirika cyangwa mu nkono ivuga cyangwa mu nkono ikintu cyose icyo cyuma cyajaburaga nicyo umutambyi yendaga uko niko bagenzaga Abisiraheli bose babagiye ishiro ndetse batarotsa ibinure umugaragu w'umutambyi yarazaga akabwira umuntu watambaga ati nka inyama zo kukereza umutambyi kuko adashaka izitetse ahubwo arashaka imbisi kandi iyo uwo muntu yamusubizaga ati nibamara kotsa ibinure urabona kujyana ibyo umutima wawe ushaka nawe yaramusubizaga ati oya urazimpa nonaha
kandi nuzinyima ndazijyana ku mbaraga. Nuko rero icyaha cyabo basore kirakomera cyane imbere y'Uwiteka, kuko cyateye abantu kuzinukwa igitambo cy'Uwiteka. Twakire neza ijambo ry'Imana. Ndashaka kugira ngo tuganire kuri aba bahungu ba NL. Aba bahungu ba Eli, bene Eli, ni ukuvuga ngo bari abatambyi berejwe umurimo w'Uwiteka. Eli ise nawe yari umutambyi, ariko akaba umucamanza w'Abisiraheli. Nandetse ntabwo ari ibyo gusa Eli yakoraga, yari n'umutegetsi ukomeye cyane. Urumva imirimo itatu Eli yari afite niyo ngiyo. Ariko uyu mugabo, aba bahungu be, ibi ngibi bakoraga tumaze gusoma, ntabwo yigeze agira umwanya mwiza wo kujya begera. Yabanye na umva yayoboraga Abisiraheli, akabacira imanza, akaba n'umutegetsi wabo, ariko ntabonye umwanya munini wo kugira guti wo kuganiriza abana be. Neneho abana bituma bamenyera ubuturo bwera bw'Uwiteka, barabumenyera. Uko babumenyeraga rero, niko batangiye gukuza ingeso izihe, batangiye kujya basambanira mu buturo bwera, kuko bamaze kubumenyera no kubutinyuka. Ikindi bakoze ni iki? Bene Eli bafataga umugabane wabo bagenewe, bakavuga bati ntago ari wo dushaka, ahubwo muratwongera undi. Ni mutawo duha turawutwara kuki? Ku ngufu. Bishatse kuvuga iki? Muri iyi minsi, reka tugarukeho gatoya, muri iyi minsi Imana iri kuvuga ku batambyi b'abanyanda nini. Nkuko bene Eli bagize inda nini mu rwego rw'iki? Rwo gutamba ibitambo. Ikindi bagasambanira mu buturo bwera. Imana iravuga ku batambyi basambanira mu buturo bwera. Icyaha cy'ubusambanyi, usibye no kuri bene Eli, icyaha cy'ubusambanyi cyarakwiriye mu murimo w'Imana. Ntibatinya gusambanira mu buturo bwera bw'Imana. Icyo ngicyo Imana kiyiteye agahinda n'umubabaro. Umuririmbyi akaririmba akagenda akajya gusambana. Umugabo, umuyobozi akagenda akajya gusambana n'abayoboye. Imana yampagurukije imbwira ngo nimbabwire kuri iki cyaha cya bene Eli, uburyo cyayigeze ahantu kikayibabaza, kikayitera agahinda, kuko ari nabyo bikomeje n'ubundi bitigeze bicika. Ariko ndashaka kugira ngo mbabwire ku gihano cyabaye ku nzu ya Eli, kubera icyaha cy'ubusambanyi, kubera icyaha cy'inda nini, kubera icyaha cy'umururumba, kubera icyaha cyo kutanyurwa, mbese mu maturo ugasanga ni ibintu bitoroshye. Noneho Abisiraheli bitegereje abahungu ba Eli baravuga bati, iyi nda nini y'abana bo kwa Eli ntago twabivamo, twebwe tujyana igitambo, umugabane wacu urahari wagenwe. Bene Eli bawuburane bavuge ngo nawo barawushaka, ntibanyuzwe n'uwabo. Kutanyurwa mu murimo w'Imana, kutanyurwa mu bakozi b'Imana, kutanyurwa, icyo ngicyo cyatumye Abisiraheli bafata ingamba. Baravuga batumva rero, twebwe ntituzasubira kwa Eli n'abahungu be ngo tugiye gutamba ibitambo. Wi turazinutswe. Uri kumva ukuntu Abisiraheli batangiye kuzinukwa? Ibyaha biratangira bigira gute? Bigwira mu Isiraheli, buri muntu wese akikorera ibyo yishakiye. Imana yitegereje isanga bamaze kuyivaho. Yego, hari abantu benshi bamaze kuva ku Mana kubera iki? Kubera ibyaha by'abatambyi. Kubera iki? Kubera abavuga butumwa bari kuvuga ibintu, bamara kubivuga ntibabihagararemo neza, ngo ndi umuntu, ngo nambaye umubiri, ngo mbese ngiye sintuye mu isi. Kubera iki? Kandi yaravuze ngo nimushaka kuba abagaragwanye, nimunyigireho, mugende nk'uko nagendaga. Buri muntu wese yikorera umusaraba w'iminsi yose ankurikire. Ibyo ngibyo bibabaje Imana.
kuko biri gutuma bashakaga imana bose bayizinuka nuwashakaga kwihana amaze kubirambirwa nuwari umaze gufata ibyemezo amaze kuvuga ngo nababandi niko bimeze ubundi se turajya hehe icyo kibabaje imana kandi kigihagurukije imana ku ntebe umva ukuntu kibabaje imana noneho rero haba habaye intambara abafilisitiya Imana itangiye gushyira mu bikorwa abafilisitiya barahaguruka bagiye kugira guti bagiye kurwana n'abisiraheli barabateye abisiraheli bararwana bibagirwa ko Imana yageze gute yamaze kubavaho kera baba baratsinzwe hapfa abantu benshi noneho bageze aho bigira inama batari ku bundi ubundi isanduku y'Uwiteka kwiri hehe kwiri kwiri mu nzu y'Imana ikabirishira mwareta tukajya kuyizana tukayishyira ku rugamba tukareba kuko abafilisitiya twabaneshe kandi isanduku y'Uwiteka Yesu yamaze umva Imana yamaze kubata kera yarigendeye ariko ngo bagiye kuzana isanduku y'Uwiteka ntibagishije Uwiteka Imana ko bagomba kuzana isanduku ku rugamba noneho rero ku rugamba rusakiranye bararwana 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 baba bagize gute baba bafashe ya sanduku y'Uwiteka barayinyaze bene eri bati dukuriye kurwanira isanduku y'Uwiteka kandi giye cyararenze dukuriye kurwanira isanduku y'Uwiteka byagenze biti bahise babica babahungu ba Eli kuko Imana yatumyeho Eli iramubwira iti Eli icyaha cyawe n'imiryango yawe uyu munsi ntabwo nkwiriye kugira gute kukihanganira nta kindi gitambo kimongano nshaka kuko nkwiriye kwihagurukiriza umwami njyewe nishakiye uzanyubaha akanyubahisha Imana ikurengere kandi kwambika izindi mbaraga ibyaha byawe cyangwa byacu cyangwa by'igihugu cyose byere kubura impongano Imana yaramubwiye ngo nta mpongano yindi ngishaka kubera ibyaha byawe byamaze kungera hano aho wowe ibyaha byawe ntago byabitagifite impongano ntago byabitagifite impongano Imana iramubwira iti byageze hano noneho urugamba rero bibagirwa yuko ariko eriwe yarazi ikimana yamuvuzeho yarazi ko byanze bikunze umuryango ugomba kurangira yarabizi yarabizi nubwo babikora babikora babizi yarabizi noneho rero ariko bagiye we yisigarira ku irembo ry'ihemo yicara hariya hirya ku kagunguzi arategereza agahora ategereje amakuru y'ibyabaye hehe ku isanduku y'ibyabaye mu bisiraheli y'urugamba aho rugeze noneho abahungu be bamaze gupfa byarangiye isanduku iragenda igira gute iragenda ijya mu bafilisitiya barayinyaga Eli akimara kumva ko abahungu be bapfuye umubenyamini niwe wahisaza aravuga ngo Eli abahungu bawe bapfuye kandi isanduku y'Uwiteka yanyazwe Eli yarasanzwe abizi aratuza ariko babazwa n'iki n'isanduku y'Uwiteka yahise ahanuka aho yari yicaye acuri ku mutwe hasi ku kagunguzi ubundi arapfa umutwe uri kuba arapfa Imana itangiye kugira gute gusohoza ibyo yavuze umva barabikora bakagira ngo Imana ntizabashyira ku mugaragaro ariko hari umunsi izabisohora ariko iri kuvuga ko irambiwe bigeze ahangaha noneho rero byagenze bite yaragiye inkuru irongera igera kuri ba bahungu kuri wa mudamu umukazana wa Eli noneho akimara kumva inkuru ku isanduku yanyazwe nabene eri bombi efune na fene barangije kugira gute gupfa nawe yaratwite afite inda ikuze ageze harapfukama arabyara igihe cyari kitari cyagera ariko yari ikuze ariko igihe cyari kitari cyagera ariko Imana iri kugira gute iri gusohoza ibyo yavuze kandi igomba kubisohoza kuko Imana yacu igira imbabazi igira impuhwe igira urukundo rwishye ariko Imana yacu yanga agasuzuguro iranahana arapfuka marabyara abadamu bamufashije baramubwira bati witinya humura kuko ubyaye umuhungu
yahise yapfuye amaza kumwita izina aravuga ngo cyubaye rugishize hehe mu Israheli arapfa na waragenda by'Imana yavuze kuri Eli birasohora ugira ngo ntibizasohora noneho rero isanduku reka mbakomereze ndumva ashaka kuharangiza ahantu kuko harangiyoheye isanduku y'Uwiteka yageze mu Bafilisitiya igezeyo umva imana yacu ndashaka gukwereka imana uburyo ari imana itinyitse aho isanduku y'Uwiteka we ntiyanyezwe iwawe ukagira ngo isanduku y'Uwiteka iracyara ariko yarigendeye umva wa mugabo we nkubwire wataye umugore wawe uramusiga ujya mu bindi bihugu kandi wari umukristo usiga abana barenga 10 nibashaka babe 5 ariko wibuke ko wari umutambyi wibuke ko werejwe ijambo ry'Imana wirirwa guvuga ubutumwa ariko umenye ko umva wakwimeza neza nubwo washakiye yundi ariko Uwiteka araje gusangayo nuko byageze kwa Eli umva wa mudamu hajya ngo umugabo yaragutaye nawe ufata ibyemezo byo guhimanwa ugiye guhimana n'Uwiteka ngo umusezeyeho ndakwinginga ngo ugaruke ku Uwiteka Imana afite imbaraga zo kuza kukurwanirira araje kurwanirire oya ibyo ngibyo urimo bireke kuko Uwiteka ari hafi yawe Yireke ugende yihamagare uyibwire uti Imana cyagendekeye gucya umukozi wawe yaragiye nimba ufite ibyago akaba atari umukristo nawe kizwa burundu ubundi Yesu azabigukorere neza nkuko yabikoze kwa Eli ngwino kwa Yesu byose biremera arata ajya birangiza byose ngwino guha amahoro ngwino guha umunezero ngwino guha ibyishimo ngwino kubera umugabo ubundi ukiranuke maze urebe ngo arabigenza neza ngwino Yesu byose arabishoboye noneho rero ukuntu byagenze biteye agahinda n'umubabaro iyi sanduku y'Uwiteka yageze mu Bafilisitiya byagenze bite Abafilisitiya bagize ngo bizaniye amahoro kandi iri sanduku yari isanduku ry'isezerano ry'Abisiraheli urumva amategeko y'Imana niba abaga muri iri sanduku inkoni irabya niba abaga muri mbese ibyabaye aho ngaho mbese reka nkubwire ryari isezerano ry'Abisiraheli ntago ryari ry'Abafilisitiya ntakagira umuntu kurira ibyawe ngo akubwire ngo ni isezerano oya isezerano ryawe riracyahari ntanu ryagiye ahubwo wowe Imana nikongerera izindi mbaraga ufate isezerano ryawe kurure uryiyegereze haleluya kurure isezerano ryawe uryiyegereze noneho Abafilisitiya rero baravuga bati iyi sanduku dukwiriye kuyinyaga igeze iwawe bayishyize ahantu bayishyira ngo aho bashyiraga Dagoni ingoro yawe Dagoni bageze aho bayishyize bagiye kureba basanga Dagoni yikubise hasi yarambaraye nta uzarya ibyacu dukiranuka ngo byemere noneho barongera barayegura bayeguye basubiye kureba basanga yacitse umutwe yacitse amaboko yacitse amaguru ubundi hasigaye cyarangiye kuko Imana yacu ntago ibangikanwa ubundi umuntu uba mu mana neza utabangikanye n'Imana ngo abangikanye Imana iramukorera ibitangaza akabibona noneho bageza baravuga bati iyi sanduku y'Uwiteka iratumaze reka tuyijyane ku musozi turebe ku iyi sanduku y'Uwiteka twabona amahoro baragenda bayishyira ku musozi bayishyize ku musozi ariko ijambo ry'Uwiteka ryari rihari nimba se sanduku barajyanye ku musozi umva ijambo ry'Uwiteka yaragiye iteza imbeba ku gasozi zirya imyaka zirayimara imyaka zarayiriye zirayima umva imbeba zaragiye mu myaka zirarya zirayirangiza kubera ya sanduku y'Uwiteka bajyanye ku gasozi noneho imbeba zirongera ziragenda zijya mu nzu zirya imyenda zirayimara kubera iki Imana yacu ntibangikanwa ndakubwira imbaraga z'Imana ishobora byose kube isanduku y'Uwiteka yakoze akantu mu Bafilisitiya noneho bageze aho baravuga bati rero ibi bintu ntago twabishobora mbese tubigenze dute barahamagara bagisha inama mu bami bagisha inama hirya no hino mu bahanuzi bagisha inama mu banyabwenge bagisha inama bati tubigenze dute ku isanduku y'Uwiteka igiye kuturangiza barababwira bati rero mwebwe ibyo mwakinye nabyo ntimubizi isanduku y'Uwiteka
mwanyaze mu Bisiraheli mumenye ko ari isezerano rya Bisiraheli muyifate muyisubize mu Isiraheli kandi ikintu murayikorera ni iki ni mufata amaturo menshi ubundi muyiture mushyiremo mwuzuze isanduku y'Uwiteka kujya mubona amahoro ikindi mufate igara rishyashya ritigeze rigenwaho n'umuntu numwe mutereka isanduku y'iki y'Uwiteka nimurangiza mufate inka nziza z'imbyeyi zifite abana muhambire isanduku y'Uwiteka ubundi isanduku iraromboreza igende ijye mu Isiraheli batereka tugerageze turebe barabigerageje barangije bahita nta no gukubita nta no kugira guti zanka zahise zigenda ziraromboreza mu muhanda umwe nk'uko Uwiteka bishaka kugira ngo bamenye ko Imana yacu igira gute ari Imana y'inyambaraga ziraromboreza ziragenda zirakinagira nta muntu n'umwe wazigiye imbere mbibutse noneho isanduku y'Uwiteka rero buriya hari abantu bakina n'isezerano bahanye n'Imana urakina n'isezerano wahanye n'Imana ariko ukina naryo ntugakine n'isezerano wahanye n'Imana iyi saha aho tuvuganira ucyumvira ijambo uraje ubone ibyago bigiye kugera iwawe utarahunga ngo uve mu rugo rw'abandi ubwo rugo wicamo n'urwawe ntabwo ari urwawe rufite umugabo mwenerwo warushinze ariko warugiyemo wabyumvise umva kwa mudamu aho wagiye si wawe hafite mweneho wimuye urakina n'isezerano ry'Uwiteka wahaje washyize amagambo y'Uwiteka mu kanywa kawe niba utarana yashyizemo ariko uri ikiremwa cy'Imana ntugakine n'isezerano ry'Imana nibyo wavuganye n'Imana uhanuzi wavuze watanze bibwiriza byiza watanze imvugo nziza yafashije abagenzi ariko bene Eli bazinuye abantu kumana kubera ibyabaturutsemo nawe reka kuzinura abantu kumana isanduku y'Uwiteka yaragiye rero umva abafilisitiya bahungiye kure irenga bahinguka bageze ku mupaka ku rugabano abiteshimeshi baravuga bati reka natwe turebe yasohoreye mu murima wo kwa Yesuwa aho bagiraga gute aho bagesaga ingano isohorera ku gitare aho cyari aho kiri naho ababibonye barumirwa abafilisitiya nabo barumirwa yasanduku y'Uwiteka bibatera kumirwa bahita bavuga batariko ubundi isanduku y'Uwiteka ibintu yakoze mu bafilisitiya natwe reka dupfundure turebe bapfunduye ngo bagiye kureba kandi ntibabyemerewe gupfundura hari ibyo apfunduye bitakureba neneho bahita bagira guti bashirira aho ngaho nabo barapfu kubera guhangara Imana bahangaye Imana kandi bitabakwiriye bashiriye aho ngaho bagira gute barapfa bahise bafata yasanduku y'Uwiteka bayihambura kuri zanka kuri ya gare bafata imbaho barazasaguza batamba ibitambo kuko Imana yabo igize guti igarutse wabo noneho Abisiraheli Imana yari imaze igihe kinini yarabateye umugongo ariko uri kumva ko banejejwe n'ukuntu Imana igarutse wabo haleluya banezezwa n'uko Imana igarutse iwabo hamagara Imana igaruka iwawe nubwo wayitaye nubwo wayibagiwe nubwo utigeze no kuyimenya ndaguhamagara wowe utarigeze kumenya Uwiteka ndaguhamagara ngo nawe uze wakirano ryawe ngwino wakira isezerano ryawe vuba byihuse banguka yari yarabataye umva umaze igihe kinini udafite Imana rurema umaze igihe kinini urara urira umaze igihe kinini urara utaka umaze igihe kinini urara ubabajwe n'ibyawe byanyazwe umva garuka ku Mana uze tubihamagare ngwino duhamagare ibyawe byanyazwe rata ngwino tubihamagare n'ibyawe umva nubwo utigeze kumenya Imana ariko pfuka muvuga uti Imana sinigeze kukumenya ariko ndumva nshaka kwakira igitangaza cyanjye nange yisaha ukimara kumvire ngwino uvuga uti Uwiteka we nubwo ntigeze kukumenya cyangwa uvuga uti Uwiteka we nubwo nakumenye nkakuvaho ndashaka kugira ngo iyi saha ugaruke iwanjye nanjye ndashaka kugira ngo mpakire ubumwami n'umukiza wanjye unkorere iki gitangaza nanjye iki gitangaza numva kinteye ubwoba haleluya
noneho rero bahise batambira imana kuko imana igeze iwawe abafilisitiya mu gihe mu gihe ubwoko bw'imana bwishyize hamwe baravuga bati natwe reka turebe ukuntu turebe ukuntu imana yatugirira neza barapfuka amabarihana Samuel umwami wari wagiyeho aravuga ati nimba mushaka kugarukira uwiteka nimuze mugaruke nimugaruke hafi nimuze mwigire hino ubundi tujye inama y'ukuntu imana yagira gute yakongera kugaruka mu mitima yacu mu gihe bicaye hamwe ngo barimo kujya inama y'ukuntu imana yagaruka iwabo ikabagirira imbabazi abafilisitiya bahise babatera barababwira ngo niko muzi yuko ba bantu bishyize hamwe bagiye kudutera niko bavuganye bati bagiye kudutera nimwongere mufate ingamba mufate intwaro zanyu muze dore ahantu baganditse kandi bari bicaye hamwe bagiye gutambira uwiteka umwana w'intama kugira ngo bamushimire kuko isanduku y'isezerano igatsi wabo wizerere muri iri jambo ku bibazo byawe urebe ukuntu Imana iragukora igitangaza none hasigaye rero byagenze biti bahise bahagurutsa amagara y'intambara basubira gutera abisiraheli bibagirwa ko imana yabagarutseho noneho mu gihe Samuel ari imbere y'abisiraheli ati rero tugiye gutamba igitambo mu gihe Samuel afashe inkota ngo atere ya ntama noneho atambira uwiteka abafilisitiya baba babasatiriye abisiraheli baratitira umva ntutitizwe n'ibyo ngibyo nta kintu imana inaniwe ntugire ikigutitiza kuko muri Yesu byose biremera rata ngwino kumaza baratitira noneho imana iba yahageze imana iba yababonye ihita imanura inkuba ikubita abafilisitiya bari bageze iruhande rwabo haleluya iraje ibikubita niwemerera imana neza izabikubita nta na kimwe itazakubita byagenze bite ubwo bahise barangirira aho ngaho abisiraheli bahita bagira ubwo batari kuwiteka we mbaye Yesu nirubasha mbaye rubasha bibaza arabibasha mbaye Yesu rubasha ibyo ananiranye arabibasha mbaye Yesu rubasha dore Yesu nirubasha mbaye Yesu nirubasha haleluya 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 banezezwa nuko haleluya manuri data nukuri turakwemera banezezwa nuko imana ibakubitiye umubisha wabo kandi bari bagize ubwoba babona ko birangiye ariko imana ibakubitira iki ibakubitira umubisha kuko bagize gute bagarukiye iki uwiteka si bamugarukiye se imana ntiyahise imanura inkuba igakubita ababisha ntibapfiriye aho ngaho nawe ndashaka kugira ngo fate ibyemezo uyu munsi dufite imana ishoboye byose nta na kimwe kiyinaniye kandi niwemera Yesu agataha iwawe uyu munsi urabona ibyiza urabona umunezero wabuze urabona ibyishimo wabuze urabona amahoro wataye ibyawe byose biragaruka umva ibyawe byose biragaruka kuko muri Yesu biremera nuhamagara Imana byose biremera biremera muri Yesu biremera biremera muri Yesu biremera reka nkubwire ukuntu byemera ubushize sinababwiye ukuntu umutware wanjye yagiye noneho ukuntu yagarutse ngewe nasenze amasengesho mbese nijyaniye n'akana ko mu rugo nta nubwo namujyanye mu yo kwikibagura sinababwiye ukuntu ageze mu muryango ishanyarazi rigashaka gufata umwana wanjye nkavuga ngo mu izina rya Yesu rikamurekura tukinjira tukagera tugasenga mbwira Imana ngo uwiteka we mugabo wanjye yaragiye kandi yagiye nkimukunze baramuntwaye kandi nukuri abizi ko mukundo isengesho rya mbere musengeye ntumwime umva ntumushyireho urupfu ikindi ntumushyireho uburwayi icyo nshaka wakora nuko uyu mugabo wamwicisha inzara wamwicisha inzara imwice niba ari akazi ndagahagaritse niba ari ibyo kurya ndabihagaritse njyewe ndabihagaritse uri uwiteka ndi umwana wawe kandi icyo ngomba gusaba cyose ngomba kugihabwa inzara yaramwisha umunsi wa mbere yari yarakuyeho telefone iramwica umunsi wa kabiri yari yarakuyeho telefone iramwica umunsi wa gatatu yari yarakuyeho telefone ahita ayifungura ati shari alo ni karame ariko undi kore wakuyeho telefone atumva ati reka nkwibwirire were kuntanga ati ngewe inzara yanyishe ati wanyemerera ati nkagaruka nkazi wawe naramubwiye nti shari karibu karibu
Ese Imana yarabikoze se? Umva nta kintu kitemera ibyo nibyo nkubwiye. Wenda warabwumvise ubura nimero zanjye ariko nta kintu kitemera. Mpamagare nkugire inama. Nta kintu kitemera. Ijambo ndarisoje. Amahoro y'Imana nabane namwe. Reka dusengera abantu bemera kwakira umwami n'umukiza wabo nabandi bumvise imbaraga z'Imana bashaka kwakira Kristo kugira ngo ababere umuyobora mu rugo rwabo no mu bibazo by'imisi yose. Uwera wa Israheli uri data wa twese mwiza, uri inshuti yacu, uri inshuti yanjye, uri inshuti y'amahanga, uri inshuti y'abantu bawaremye, uri inshuti y'ubwoko bwawe, uri inshuti. Ongera ugaruke, twongera tube inshuti. Ongera ugaruke, wongera ube inshuti n'abariya. Mwari mwaratandukanijwe n'ibibazo bahuye nabyo, mwari mwaratandukanijwe n'ibigeragezo batinzemo, barakwibagirwa bakuvaho. Ariko iyi saha ushaka kugaruka, nimwongere mube inshuti. Kuko data waravuze ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi, nzinjiriwe dusangire, ngwino usangire n'aba bantu bashaka ko musangira, ngwino utahe ku mariri yabo, ngwino utahe mu mirima yabo, ngwino utahe mu mifuka yabo. Satani imifuka yabo yarayinyaze, isanduku y'Uwiteka yimurwa mu ngo zabo, ariko reka isanduku yawe yongere itahe mu rugo rwabo, niyongere igaruke, niyongere igaruke. Uyu mugabo wataye urugo nagaruke mu izina rya Yesu. Uyu mugore wataye urugo ari guhimanwa n'umugabo nagaruke mu izina rya Yesu. Hano mwisi ntabwo ariho dutura umusaraba, hano mwisi ntabwo ariho dutura umusaraba. Umusaraba umuririmbyi aravuze ngo musaraba wa Yesu nzawikorera kugeza ubwo nzagera mu ijuru kwa Data. Nyemerera barambitse imisaraba hasi, isanduku ikimuka ikigendera, nibongere bayifate bikorera umusaraba wabo. Iminsi yose bagukurikire Data. Ufite ubushobozi bwo kubagirira neza, ufite ubushobozi. Iki ni igihe cy'umuntu agomba kwishakira Imana ku giti cye. Urakoze Imana, nyemerera utahe mu ngo zabo uko babigusabye ubireme, kandi turabiremye natwe, nibiremeke tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen.